ariko iyo tugeze mu bihe byo kwibuka ngibura umubiri yabanje ngo mbashyingure mu cyubahiro agahinda karayishengura basi wowe wabikoze wasabye imbabazi ugahanwa ukababarirwa reka muri akanya nanjye gusaba imbabazi ndakwinginze nimba waba uzi aho washyize abanjye ubanyereke nanjye mbashyingure mu cyubahiro ariko nyuma y'ibyo byose ndashimira nyagasani wohereje FPR inkotanyi mu ishusho yiwe ngo aze kudutabara FPR ikirezi twahawe na Rurema niwe dusanganirwa gusanga i Rwanda mboneraho kubabwira yuko kwibuka amateka si ugereranywa n'agahinda kwibuka amateka si itiku cyangwa inzigo kwibuka amateka si nabi cyangwa itiku ahubwo kwibuka amateka ni ukwiga bitambutse mureke twibuke kandi twiyubaka ihorere Rwanda tubwire amateka yaranze igihugu cyacu kuko natwe turashaka kumenya ukuri uko ukuri kwanyu niko twakumva kurusha uko twakora ahandi rero nimutubwize ukuri kuko amateka yaranze igihugu cyacu kandi nimutubwize ukuri natwe tuzabwira abazadukomokaho ukuri kw'amateka yaranze igihugu cyacu rero mutubwize ukuri mutagize na kimwe mudukinga urubyiruko ni imbaraga z'igihugu kandi zubaka nitwe tuziyubakira igihugu cyacu ariko ntitwakwirengagiza yuko izo mbaraga iyo zikoreshejwe nabi zirasenya mu 1994 ubwo jenoside yakorerwaga abatutsi urubyiruko rwijanditse mu bikorwa by'ubugwari byanduye rumena amaraso y'inzirakarengane rwica ababyeyi rwica inshuti n'abavandimwe ariko ntitwakwirengagiza yuko izo mbaraga arizo zahagaritse iyo jenoside ariko hari ikintu kintangaza kikanambabaza ishavuzwa n'urubyiruko rugifite imyumvire y'ubugwari imyumvire ipfuye rukigendana n'ingengabitekerezo ya jenoside banyarwanda jenoside irasenya mureke tuyirwanye turwanye ingengabitekerezo yayo tuyirandurane n'imizi yayo nta kindi bidusaba ni ugusenyera umugozi umwe tukubaka ubumwe nk'abanyarwanda tukubaka u Rwanda rwiza u Rwanda ruzira urwango n'amacakubiri u Rwanda rw'abanyarwanda aho nta mutwa nta muhutu nta mututsi tukabana mu mahoro mureke twese tuvuge ngo jenoside ntizongera ukundi twiyubake twiyubaka nyanza ntukazimenye twararokotse because of having good governance. Of course,
Thank you. Ndi umunyarwanda. Mfite ishema ryo kwitwa umunyarwanda. Ndi umunyarwanda n'isano ihuza abanyarwanda batewe ishema no kwitwa abanyarwanda. Bahuriye ku gikorwa cyo gukunda igihugu cyabo, kukirinda ndetse no kugiteza imbere. Ndi umunyarwanda n'umuti w'ibikomere bikomoka ku mateka. Nuko tubizi nta umenya hajya ataza hafi. Ku bw'indangagaciro twageze kuri byinshi, harimo kwiteza imbere, guteza igihugu cyacu imbere. Turiga tukaminuza, turarwara tukavuzwa, umutekano ni wose. Twabaye ikivandimwe nk'abanyarwanda ku ruhare rw'umubyeyi uduhetse Rwanda.